Kurota inzoka ikwirukaho bisobanuye iki? Ibi bintu bifite igisobanuro gikomeye mu buzima bwawe, ariko komeza udukurikire turaza kubisobanura mu buryo bubiri, mu buryo bw'umwuka cyangwa se uburyo bwa Bibiliya no mu buryo bwa psychology cyangwa se uburyo bw'imitekerereze. Icyo usabwa ni ukubana natwe ku rubuga rwa Inzozi n'Ukuri kugira ngo ujye ubasha kumenya byinshi bigufasha mu buzima bwawe. Ikaze. Twese turarota. Hari abarota inzozi zigiye zitandukanye, ariko izo nzozi bakazita ko zikabirije. Mu yandi magambo, ibyo yarose akunda guhura nabyo mu buzima busanzwe, bikava mu nzozi ahubwo bikajya mu bikorwa. Abasenga Bibiliya bavuga ko uburyo Imana itwerekera mu nzozi. Mu byanditswe byera, inzoka ikunze guhagararira Satani cyangwa ibigeragezo n'uburiganya. Wabisanga mu Ntangiriro umurongo wa 3 igice cya mbere. Mu buryo bw'umwuka, iyo urota inzoka ikwirukaho ikanagufata, bisobanura ibi bintu bikurikira. Icya mbere, umwuka w'ishyari cyangwa se urwango. Iyo urota inzoka ikwirukaho ikanagufata, ni ikimenyetso cy'uko hari umuntu cyangwa umwuka w'ishyari ushaka gusubiza inyuma mu byo ukora. Imana ishobora kuba iguhishuriye ko ugomba kwirinda abantu bamwe cyangwa gusenga cyane kugira ngo ukomeze ubudahangarwa bwawe. Icya kabiri, ni umwuka w'ibigeragezo. Kurota inzoka ikwirukaho gishobora kuba ikimenyetso cy'uko ikigeragezo gikomeye kiri hafi. Gishobora kuba mu by'isi, ibyo wifuza, amafaranga, ishyaka cyangwa icyaha. Ibi bishobora kuba ubutumwa bwo gukomera mu isengesho kugira ngo Satani atagutega hanyuma akagufatira mu mutego we. Icya gatatu, Imana ishaka kukwereka ko ugomba kubaho mu gukiranuka. Iyo inzoka ikugiriye nabi mu nzozi, akenshi ni ikimenyetso cy'uko uri mu ntambara y'umwuka. Imana ishobora kuba iri kukuburira gukomera mu kwizera, ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Tumaze kureba ubusobanuro bwo kurota inzoka mu nzozi ikwirukaho ndetse ikanagufata mu buryo bwa Bibiliya cyangwa se uburyo bw'umwuka. Tugiye kureba nanone ubusobanuro bwayo mu buryo bwa psychology cyangwa se uburyo bw'imitekerereze. Komeza ubane natwe, turabyishimira. Ikaze. Mu bitekerezo bya Sigmund Freud na Carl Jung, kurota inzoka kwirukaho bishobora kugira ibisobanuro bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi. Icya mbere, bishobora kuba ubwoba cyangwa se stress. Iyo urota inzoka igukurikiye, bishobora kuba ari ikimenyetso cy'ubwoba cyangwa ibintu bigutera impungenge mu buzima bwawe. Wenda hari ikibazo uhunga mu buzima nk'umwenda, uburwayi cyangwa umuntu mutumvikana. Icya kabiri, ikintu gihishe mu mutima. Inzoka ishobora guhagararira amarangamutima cyangwa ibitekerezo bihishe. Iyo ikwirukaho, ni nko kuba ubwenge bwawe buri kugusaba guhura n'ikintu uri guhunga: urupfu, amakosa cyangwa ikintu wicuza. Icya gatatu, icyiciro cy'imibereho mishya. Hari ubwo urota inzoka ikugiriye nabi ariko ukabaho nyuma. Bisobanura gukura no guhinduka. Wenda uri kunyura mu bihe bikomeye ariko birimo kuganisha mu guhinduka no gukomera mu mutima. Umwanzuro: kurota inzoka ikwirukaho ikanagufata ni ikimenyetso cy'intambara, ishobora kuba iy'umwuka cyangwa iy'ubuzima busanzwe. Ariko kandi Imana ishobora kuba igukangura kugira imbaraga
gusenga no gukira ibikomere byawe biri mu mutima. Reka turebere hamwe isengesho rishobora gufasha gutsinda imyuka mibi mu gihe warose inzoka irimo irakwirukaho. Iri ni isengesho ryo kurwanya inzoka mu nzozi. Data wo mu ijuru, uyu munsi ndaje imbere yawe, nshyize hasi umutima wanjye n'ubwoba bwanjye bwose. Nabonye inzoka inyirukaho mu nzozi, ariko menye ko hari ububasha buruta ubwa buri kintu cyose, kuko Yesu Kristo yabonye Satani agwa nk'umurabyo avuye mu ijuru. Mpagaze ku ijambo ryawe rivuga ngo duhabwa ububasha bwo kurya inzoka n'impamba no gutsinda imbaraga zose z'umwanzi, nta kintu kizangirira nabi. Uwiteka, ndahagarika buri mwuka w'inzoka, buri mwuka w'ishyari, w'uburiganya n'uw'urwango. Uwo mwuka wese ushaka kunkurikirana mu nzozi, ndawuhagarika mu izina rya Yesu Kristo. Amaraso ya Yesu ansukweho, ampishe mu gicucu cy'amababa yawe. Umwuka wera andinde mu nzira zanjye zose nyuramo. Uwiteka, nshyira imbere y'umusaraba wa Yesu Kristo ibitekerezo byanjye byose, ibimbabaza byose, ibintera ubwoba, ibintera gucika intege byose. Bihindurwe imbaraga, bihindurwe amahoro, bihindurwe icyizere. Ndatangaza ko inzoka zose z'umwijima zatsinzwe, inzira zanjye zirakinguwe, n'ubugingo bwanjye bwashyizwe mu mucyo w'Imana. Yesu Kristo, ngushimira ku byo unkorera byose. Umbike mu rukundo rwawe, umpe amahoro n'ubutwari bwo gutsinda ibigeragezo byose. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.